Ntabwo nakwirirwa mbabaza ngo mwariye. Urebye rwose urabona ko amatama aratoshye, wagira ngo mwirira amata, amagi, ibigori, kuko n'amateke. Urumva ni ibintu ariko mbere ubu ngubu aho batangiye kuvuga ngo hajya ubu ndabona ikijumba mu rugo, utangiye gusimbuka. Byabaga bimeze nabi. Reka twibutse ababyeyi ko bitakiri ngombwa kujya kwishyura amafaranga ku ishuri, ufashe urugendo uteze. Ubu wakanda *182 *3 *10 *1 * kode y'umwana, ubundi ugahita ukanda akanyenyeri, ugahita ukanda urwego, ukohereza amafaranga, agahita agera ku ishuri. Utiriwe uta umwanya, ugakomeza gukora Munambeho TV Studio, bagukorera amafoto meza cyane, bakagukorera video nziza cyane, ubundi wajya ubireba ukavuga ngo wow, ubu birori byari byiza cyane. 350 350. Nakoraga, ubu ngubu nkora nisanzuye. Mbere nabaga mbara amasaha, nagera mu murima nkatangira gukubitaho, nkavuga nti mu kanya saa 4 ndaba mvuyemo, ngereranye no kuba saa 6 ngomba kuba mpishije. Kugira ngo umwana aze. Kugira ngo umwana aze ari uva ku ishuri saa 6 asange bihiye, yewe se n'ujya kwiga Nyuma ya saa masaha sita. y'ikigoroba nawe agenda ariye. Hajya kandi habaga. Yego, nawe reka tukubaze mu turimo twa buri munsi, ariko gahunda yo gufata ifunguro ku ishuri ujya uyumva, ariko uranayizi kuko ufite abana ku ishuri. Duhurize rero mbere y'uko iyi gahunda iza n'ubu ngubu. Mbere y'uko iyi gahunda iza, ubuzima bwawe buri munsi bwari bumeze bute? Mu gukora imirimo yawe wabigenza gute? Ubu ngubu udutandukanyirize mu gihe cya kera n'ubu ngubu mbere y'uko iyo gahunda iza. Gahunda yo hambere itandukanye n'iy'uyu munsi, kuko mu kazi Iyo wabaga uri kumwe n'umudamu wawe, wamuguriraga saa 4, wabaga umwohereje ngo ajye guteka. Ajye gutekera umunyeshuri. Umunyeshuri azi. Ubu rero tubwiye, dusangize mbere n'ubu. Ubu byaroroshye kubera yuko umwana arya ku ishuri, tubasha kugira akanya ko gukora. Ko gukora, ugakora utuje. Akora utuje, uzi ko umwana nta kibazo afite. Ukarwana no kumushakira amafaranga ndetse n'ibikoresho. Ibikoresho by'ishuri, ukamushakira umwambaro. Iyo wabaga uri kumwe n'umudamu wawe, wamuguriraga saa 4, wabaga umwohereje ngo ajye guteka. Ajye gutekera umunyeshuri. Umunyeshuri azi. Ubu rero tubwiye, dusangize mbere n'ubu. Ubu byaroroshye kubera yuko umwana arya ku ishuri, tubasha kugira akanya ko gukora. Ko gukora, ugakora utuje. Akora utuje, uzi ko umwana nta kibazo afite. Ukarwana no kumushakira amafaranga ndetse n'ibikoresho. Ibikoresho by'ishuri, ukamushakira umwambaro. 350 350. Bababwira, wenda nabo tuzababaza, abana bababwira ko bibafasha iyo Abana bavuyeyo, ntabwo mubona bari kuza abana bahungiza. Barishimye, baratubwira ati rwose manseri ni umuntu mwiza, adutekera ibiryo byinshi tukarya tugahaga. Ubwo wowe yiga hehe? Yiga hariya nyine kwa manseri mu Mashira. Kuribwo n'impusha. Ariko ubu turishimye, ntabwo twabona ukuntu twabivuga rwose. Ni byiza rero. Ni byiza cyane. Muraza no guha ubutumwa ababyeyi bata Oya, leta izajya yishyura uruhare rw'ababyeyi Ikigaragara cyo iyo ndebye mbona nta mubyeyi utabyumva. Nta mubyeyi utabyumva, kuko byafashije benshi. Byafashije benshi cyane rwose. Mpamya ko buri mubyeyi wese ufite umwana wiga ku ishuri byaba byaramufashije, kuko akora nta mbogamizi afite. Iyo mubajije abana, bababwira ko bimeze bite ku ishuri? Iyo tubabajije batubwira ko nta kibazo, bafata ifunguro nk'ibisanzwe rwose.